Tugeze muri wa mwanya w'ikiganiro cyacu kuri Ruvugira Abakobwa. Ikiganiro mugezwaho na Pmax na Samina Thierry. Muri aka kanya nubwo tutari, Thierry yanyarukiye gatonya, ariko Pmax Sami babashije kuboneka. Thierry. Ni Sami. Ntasuhuza neza. N'umutumirwa wacu Peter muramubona. Murakoze cyane. Biriwe neza? Biriwe neza. Uyu ni wa mwanya rero w'ikiganiro Ijwi Rivugira Abakobwa. Usanga tugicisha hari audio, ariko uyu munsi twahisemo ko kigaragara kuri video. Nk'ibisanzwe rero, uyu munsi dufite insanganyamatsiko yo ku bakobwa. Abakobwa bamwe bari sexy, urumva? Yego. Bamwe iyi minsi nyine bafite uko basigaye bafite imico ikurura abasore. Itari myiza. Itari myiza, ariko cyane cyane twibanze kuri ba bandi bo mu makaritsiye, mu cyaro, apana mu mijyi. Ndetse ntanga urugero, umukobwa cyane cyane uzasanga umukobwa arimo arakubura yambaye nk'agasengeri, agasengeri rwose kari hafi ya nako, arimo arakubura. Niba uri umusore umuhagaze imbere, ukajya amabere arimo nkaho mbese ari hanze. Ari hanze. Kandi ngo yaguhisha. Kandi nzi ko mu cyaro ariho hari umuntu. Kandi ngo mu cyaro ngo No mu cyaro noneho byarahageze, naho abantu barumiwe. Mu cyaro naho hari umuco, abakobwa bafite umuco wo kwambara agasengeri, ngo yewana ngo ni muri karitsiye, ngo ari muri karitsiye. Agashyiramo agasengeri konyine, akajya kuzana amazi. Nta kwambara neza. Mbese ibintu kugira ngo tuganireho muri aka kanya, dushaka turushaho no kubikuraho, mbese biveho burundu, bicike uwo muco si mwiza. Nagiye mpura na byinshi, nagiye mbona nkitegereza, ugasanga umwana w'umukobwa w'imyaka nka 16, 17, 18 nibo basigaye bafite iyo mico yo kwambara gutyo, ntibacyambara neza nk'ibikwiriye. Wanamuganiriza akakubwira ngo ushyire ngo uranyishe, sibyo? Nyamara ugatungurwa no kubona yasitiriye, noneho yambaye igipira nk'iki ngiki, urumva, igikuti kinini, ku zuba rya danger. Kibazo ubushyuhe bufatira, urumva? Iwabo. Iwabo akambara agasengeri, noneho uki mu nzira no kurya. Gutembera agashyiraho igikoti. Agashyiraho igikoti kingana gutya. Kibazo, ubwo bushyuhe buratandukanye, ubwo mu nzira n'ubwo mu rugo ntabwo ari kimwe. Ukivuga gutyo uranyibukije. Ejo bundi twagiye kwita umwana izina mu cyaro za Nyagatare. Kubita yari ku zuba pe. Byadaye. Yari ku zuba ryinshi, ari muke bo duhura n'umusaza yambaye bote ku zuba, yambaye ikoti ry'imbeho, atwaye, yambaye ingofero n'amarinete. Arambwira ati, mubajije ati: "Se nta bushyuhe twumva?" Twebwe twari dutwaye n'amazi mu ntoki. Tuba amazi. Tugenda munywa amazi. Yaratwishe. Icyaka cyabaye danger mu muhanda. Icyaka cyabaye danger. Umusaza aramubajije, aramubwira ati: "Umva musore, ndi kubona uwo munyamujyi aho yamurece style, ntabwo wari umusoro cyangwa bakanyongereza za temperature n'ibindi." Ubwo noneho yabishyizemo umuco, ni style, ati aho kugira ngo yice nishake nicwe n'ubushyuhe bwe ubushyuhe birangira. Muri make style iri gutuma abantu bigira ibyihebe. No kwigira ibyihebe. Ubwo urumva we ubuzima yabutakaje. Urumva nk'uwo muntu wo mu cyaro, ubona umuntu, umwana wo mu cyaro, wenda ni mu gitondo azindutse ajya kuvoma hasi mu iriba. Niba murahazi, ntabwo mwebwe mushobora kuba mwiza. Ibyo mu mariba. Turabizi. Mu mariba turabizi. Epfo. Ariko ako kantu kera nkijya kwa kaka epfo mu kabande. Sabi, avuze akantu k'iriba, ndakibuka. Uzi ko kera abana wasangaga abana b'abakobwa yambaye ikijipo gishika ku birenge, yambaye igipira gishika iriya, noneho akaba agiye ku iriba, babaga ari benshi cyane mu gitondo cya kare kare, akagenda baba baze nka kwa kundi inka zishobotse. Zishotse iriba nyine mugani wawe, bakagera mu cyakare bateruye amazi, nako bateruye amajerekani, bakavoma, bakabanza bakaganira, bagakina udukino tumwe na tumwe, bakabona ni byiza pe, ukabona Biraryoshye. Rero ku buryo utabashaga kubona hano h'umukobwa no kuhabona kuri we byabaga ari ikintu gikomeye cyane. Bikanamutera isoni. Yes, kurya yamaraga n'amezi natwe tutarongera kumubona kubera isoni. None uyu munsi atambaye agashika hano tubyavamo, utamuboneye. Atambaye agakora ntibyavamo. Noneho utwo dusengeri twoye barayaye, byarakomeye. Ese ibi bintu? Muri turiya dusengeri twasanze twarakorewe abana batoya, ni uko bariya baporofita bagapfa kudushyiramo kugira wenda bakore style. Hari utwo njya mbona bari muri siporo mu gitondo, weekend, yambaye agasengeri kagera, agakabutura kagera, ari mu muhanda, ukajya ubona nta kibazo kabisa, ibintu arimo akora biramunogeye. Ni ikibazo y'iki? Ubwo nkibaza. Ibyo rero bishaka kugira ngo Aho se nk'ijisho na leta nayo ijye idufasha rwose, ijye idufasha irebe ari abana bakomeze mbese umuco utari sawa, hajyeho n'ibihano. Tureke gucika. Hajyeho n'ibihano, umuco ureke kugira uteye gucika, kuko birakomeye, ni nabyo biduteza ibibazo. Kuko si kabiri gatatu, niyo umwana avuye mu rugo yambaye agasengeri, amabere ari hanze, sibyo, nta dusutiya, ntaki, umusore w'abasore babizi, abasore babona kwifata biranga, agatajya gutekereza uburyo yagira ute yamushyikira. Kabiri gatatu ejo namutera inda, umusore niwe byago bishyikira, yaba ari umukobwa yanigumire. Hari abakobwa bafungwa se ngo batembere? Nta mukobwa ushobora. Ariko reka reka, abasore barafungwa kandi ibyago byaturutse ku bakobwa. Niyo mpamvu ngira ngo rero ibi bintu tubifatire umwanzuro nk'abantu bakuru. Ubona umukobwa yambaye kuriya sami, niyo uzanamukubita ngewe niba ngombwa nzana. Buriya kubera ko hari ibihano byo gukubita umugore, buriya ibihano byo gukubita umugore utari uwawe Hari agakoni kitwa umucundura, umunyafu, urumva ushobora kugaca ugacisha ku kibuno umwana se. Ubundi icyo bita guhana umwana Guhana umwana. ni ku kibuno. Ni ku kibuno. Ahubwo izo nshingano twakazihaye ababyeyi b'abo bana. Niba ubonye umwana asohotse yambaye gutya, fata umwanya umugarure, uvuga ati: "Ugiye he wambaye gutya? Ni hehe uri buce wambaye gutya?" Kuko uvuze ngo muhuriye n'umuntu mu nzira ugiye kumukubita, byaba rwaserera, urumva waba wishyizeho Rero imitwaro. ntabwo hazabaho imbaraga z'umuntu ku giti cye. Ntabwo hazabaho imbaraga z'ababyeyi. Z'ababyeyi cyane. Ariko se ababyeyi bo nta ngamba bafashe? Urabona ababyeyi bo nta kintu bitaho. Ni kimwe n'uko ushobora kuba wamukubitiye umwana, akakubwira ati: "Imyenda nayimuguriye mbona ariyo imubereye, niyo umwana wanjye yambara nkabona araberewe." Buriya rero urumva wamukubita ababyeyi, njya numva ababyeyi, mbona ababyeyi n'abarimu bakagombye kubigiramo uruhare, n'abapolisi bakadufasha Aho rwose. Hohe aho ho byaca mu nzira, kuko buriya mwarimu Umubyeyi yaba mu nzu, tuvuge yabujije umwana we kwambara nabi, umwana akabirengaho, ariko yahura na mwarimu, mwarimu akavuga ati atakuri abana batinya abarimu. Nibo ba mbere. Avuga ati: "Uzongera kwambara gutyo nzareba, nzakuraho conduite." Noneho polisi: "Uzongera kwambara gutyo." Pandagari. Neza. Buriya akimara kumva pandagari kaba kabaye, agahita abona ko ibintu byabaye si Bigenze gutyo, ibi bintu byagabanuka. Kora kabisa. Byagabanuka, kuko impamvu ni uko bakomeza kubarebera. Ese birakwiriye kubona umwana w'umukobwa yambaye agakora ari mu muhanda ari kugenda? Ni wa muco nyine, wa muco watakaye. Ariko siko bisigaye biba mu cyaro noneho birarenze. Akantu gashyika. Birarenze pe, birarenze. Arambaye ngo yambaye gusa we ni ibiki? Birarenze. Ibyo bita kuminina, Ikinyarwanda kitaboneye ngo yaminina. Mu masegonderi, muri 12 bimaze gushyikamo ku bantu bose, bimaze umuco umaze kuzamuka. Umuco Cyane. umaze kuzamuka, kuko usanga umwana wenda tuvuge mu gihe refe afite inuze, afite ijipo yo kujyana mu ishuri mo imbere agiye gufata amasomo, none isaha ya saa 6 ya refe, kubera ko nta mwarimu uri buze kugera muri refe ababaze ngo muri bimeze gute, hari indi ari buze kuza kwambara. Nawe niko bimeze se? Siko muzatumenya gukora ubushakashatsi mu by'amashuri. Yewe, buriya ibintu byose, yewe, buriya ibintu byose byinshi Uzanarebe. Wanabikoreye ubushakashatsi. Uzanarebe. Uretse bariya abana, uzana umwana witwaye nabi akiri muto, byanga byakunda arananirana. Aba agomba no kunanirana akaba kaba. Birangira rwose ananiranye. Ujya nubwira umwana rimwe, kabiri, gatatu ntiyumve, ukamubuza ikintu ejo akongera akagikora, umenya ngo byararangiye. Kuko Nayo Imana uzarebe yonyine. Ibi bintu, uzarebe ifunga ry'amashuri. Iyo abanyeshuri bagiye muri vakansi, umunyeshuri yagiye, urabona iyo bwo bwa mbere ukigera mu kigo uri umujangwe. Noneho ya myenda yajyanye, iyo arebye abari senior 4, senior 5 uburyo bambaye, avuga ati: "Nanjye ntabwo nayisubizayo." Yantuze akagenda akayishyira kuri size, ariho hahandi rero usanga kabaye mu kigo cyose, kugira uzabone umuntu wambaye imyambaro ikwiriye bikagucana. Ni ikibazo. Mwese Peter, wowe ubona icyakorwa kugira ngo ibintu bicike? Njye ndabona ikintu cya mbere cyakorwa, ariko mbere ya byose ndabashimira kuba mwahawe kino kiganiro. Mwakoze cyane, kuko iki kiganiro gifite umumaro ukomeye ku rubyiruko, ndetse no ku babyeyi, ndetse no ku gihugu. Mbona uko byagenda, bo byahera mu midugudu. Mbere habagaho imihuro by'imihuro by'urubyiruko byinshi cyane, bakabaganiriza, bakajya banakina ibintu by'ibitiyatere tw'utunamico bafata ku ngufu, kugira urubyiruko wenda rubone ko amazi atari yayandi, bashobora kwishora mu ngeso mbi, bagakurura ingeso mbi z'ubusambanyi bitewe n'uburyo bambaye. Ikintu rero mbona cyabanza gukora, wenda mu kwezi, urabona, urabizi habaho umuganda buri kwezi, habaho umuhuro wa buri cyumweru ku rubyiruko mu midugudu, bakabahugura, wenda bagahera mu midugudu. Byahera mu masibo niho byakoroha. Noneho ikindi kintu, wenda mu midugudu baha abantu batanu imashini zo zidoda imyenda, bakajya biga kudoda imyenda miremire, badodera abantu b'urubyiruko, bakabatera inkunga mu myenda migufiya, bashyira mu mirenge, bakabanza bakareba ku buryo ki barambaye, uburyo baberwa nabo bakamera neza. Wenda ubwo nibwo kubona birafasha, na leta ikabishyiramo imbaraga, ikajya ibahana nyine bakishaka nyafurika, nkuko muri korona mubizi umuntu abakora yataga bwije ukarara muri stade, nabwo bagufata wambaye bigufiya, nabwo bakakuraraza muri burigade. Okay, urakoze cyane. Uyu mwanya turasa n'aho amasaha ikiganiro igihe twari dufite kirageze, cyane iki ngiki. Ariko nk'uko mugenzi wacu mutumirwa twari dufite uyu munsi abivuze, ababyeyi mwihangane cyangwa se mudufashe mukosore abakobwa bacu, kubera ko barimo baritwara ibintu bitari sawa. Imyitwarire yo kwambara bidakwiriye ntabwo tubishaka. Turashaka basubire mu gihe cyo kwambara neza. Ibyo bizagabanya ibintu by'ibibazo duhura nabyo bya buri munsi, inzitizi Cyateganyijwe. Ubwo ugasanga ubikoze ahuye n'impanuka runaka, yirukanse igihugu, bitabaye gutya bafunzwe, ugasanga nyine ni ibintu bitari byiza. Ababyeyi mudufashe, abarimu barezi badufashe, n'abapolisi badufashe, ibi bintu bigabanuke, kubera ko biri kugenda bizamuka bizamuka, bicike rwose. Nk'uko Perezida Magufuli, muramwibuka atitaba Imana, ukuntu yakoze gutya aca kwambara ibintu bigufi, urumva? Yes, kubera ko abantu basa n'abatarabyumvishe neza, ariko barabyumvise kandi barabikunda. Wenda ntabwo tuzi uyu munsi ngo bimeze neza, ariko bitandukanye n'uko mbere byari bimeze. Yes, n'ubu rero natwe badufashe babikureho, abantu batangiye kwambara ibintu birebire bikwize, ibyo bizagabanya imico mibi. Imico mibi, amarara abantu bafite ni menshi rwose, kubera ibintu biri kugenda biza mu bana bato b'abakobwa. Mudufashe rero, murakoze cyane. Ikiganiro ni Ijwi Rivugira Abakobwa. Muri kumwe na Pimax. Asami. Sami, mutumirwa ni Peter. Bameze neza cyane. Ciao ciao. Turabana. Murakoze cyane. Konti siko nari nzi ko itagiye kugenda.